Tuguhaye ikaze kuri Juno Media TV. Mbere yo kureba video yacu, turagusaba kubanza gukora subscribe, like, comment na share kugira ngo duhore tubonana muri video zacu za buri munsi. Amazina ni ayandi, ni Zabakirana Gapata. Kavuyo, Kavuyo, Karame ndikumva murakomanga ku marembo yakure wayo. Horace. Uraho neza muzehe? Makuru? Makuru ni meza. Harimo uraho umeze neza? Ari turaho. Numvise amakuru ngo inzu yawe ariko iri ku isoko. Amakuru yanjye umukuru wacu uko rimeze gutya. Ntabwo ari kugurishwa se ko numvise bamwe bakigurisha? Ntabwo inzu yanjye. Ntabwo ugurisha? Ah, wayi. Inzu yanjye isigaye abahinzi. Ushatse kuvuga ko nasaze kuba nasaze nziza aha ngaha? Ntabwo mbizi. Amakuru njye afite neza ko igurisha. Continue. Hanyuma nigurisha inzu yanjye se abana banjye ndabashyirayo. You think say they wise? Abana bawe. Bajya kubagura ahandi uvuye mu cyaro. Inzu ni umusaza uba mu nzu nk'iyi ngiyi. Nayubakiye. Ufite amashuri angahe? Ufite amashuri angahe? Akoso wafana. Nabaza haguruke wicare. Mpaguruke iwanyu. Abafana mwavugana uhagaze wicaye. Tẹ̀sí irú ọmọ mo wá rèé torí ọ̀nà. Kumenya ntabwo ari kwa fani. Ikibazo. Akandi gatebe gahari? Yewe ma. Yewe. Ni umugabo uje wicayeho. Atubwire ikimugenza. Ushaka kugura iyi nzu? Yakwizera. Jaje. Umva nta kibazo ufite. Abandi wakicara nta kibazo. Ko muzehe? Ushatse ko ngira umusazi? Rero njye aha ngaha amakuru nyafite. Vana umwana aho ngaho twivugira ibyacu. Ayo makuru ariko ntabwo muzi yakubeshye. Yangurisha inzu yanjye. Ngurisha inzu yanjye n'igipangu cyose urashaka iki? Hano kuko nabikunze biragenda bite? Ariko ngomba kuyigura. Ntabwo nyubako yawe. Nta bwoba ufite. Muraronganye, turi kumburanye. Abafana ntabwo dukomeye. Ni ukuri kubwira ibyo ntumva nta kindi kigiye. Iri tegeko ugomba kuyigurisha. Itegeko Turarishaka. rivuga kangahe? You think say they wise? Inzu urayima cyangwa uragwira? Ntabwo nyiguha. Ndabizi impamvu atari kwemera kumbwira. Ibyifuzo bya fana ni nk'itegeko. Ibyo gusabye ugomba gushyira mu ngiro. Iyi ni fane wanjye akaba fane w'igihugu. Nimba si inzu yanjye abana bazabahe. Umuryango wanjye muzabona uzaba gute? No be juju be that. Kuva muri inzu muri bangahe? Mama n'abana banjye babiri. Nta mugore ufite? Umwe ntawe. Umugore yagiye he? Yarapfuye. Kuki mutapfanye? Bamukundaga. Ntapfira gushira. Kandi bavuga ko bikundana bijyana. Oya. Ntapfira rimwe. Ngo niba mukundaga rero. Ntamukunda. Mbese wabuze Imana uko bijyanye. Ngo nawe rero turamugukurikiza. Tubirinze turi kugusaba. Nkumuhigiza gusa, bikoranye birajyana n'ubundi. Oya, utwara iby'isi, njyewe sigara. Uko yagiye mbere, ubundi mwaraga mukwiye kujyana. Abagendera rimwe. Hamagara abana bawe ndebe. Gusa afande yemeye kuyiduha. Hamagara abana baze tubarebe. Kambwa, ngwino hano. Hagarara hariya, hagarara hariya wowe. Hagarara hariya. Abana babona batarishwe n'inzara, babona ngo yaheruka kurya aya yose si amagufa. Ubwo sha uheruka kurya ryari? Iwe ararya ya papa wakwicishiriza, arashaka kubasha mu nzu nk'ingi ntacyo kurya kirimo. Uyu nguyu nawe aracyari iwabo, urabona ko warumvise ko barakwanga gusohoka muri iyi nzu kubera ukuntu imeze. Ntabwo narumije, afande. Basha, ndabona wowe uri mukuru, uzana ibyangombwa by'iyi nzu. Daddy, ngende mbizane. Gira vuba we. Tuzashaka afande w'itegeko. Genda ubizane nyine, tugure inzira mwa. Basha, uriga wararangije? Warangije iki? Kwiga. Ntabwo. Uzi amashuri angahe? Mu wa mbere. Are you sure, man? Amashuri ntabwo agarukira ngo wararangije, ko waragarukiye mu wa mbere, urumva ko utari kure, uri muroro umwana gutya ari gute amashuri yarangirije mu wa mbere? Bariya yarayibagiwe, yize amashuri atatu yisumbuye. Gutya izi amashuri atatu cyangwa wagarukiye mu wa mbere? Afande, nari nibeshye, nagarukiye mu wa gatatu. Are you sure, Emmanuel? Yes sir. Hari umuntu wize amashuri atatu n'abazi kubara? Yes sir. 510 guteranya 210 n'angahe? 300. Wagarukiye mu wa gatatu nk'uko ndabibonye kuko. Yes sir. Checking izo mpapuro z'ubutaka urebe ko zuzuye. Yes sir. Bana, ndabona zuzuye. Osha, wowe warize? Yes, afande. Urupapuro n'urukaramu ubundi byandika ndiko buguye. Ubugure se mugiye kugurisha iki? Ntabwo tugiye kwigurisha ahubwo turayiruza. Zana iyo karamu hano. Akesha, we ndabona warize, andika impapuro z'ubugure. Eh, pfukama wowe. Pfukama. Mwandikireho. Vuba vuba. Cyarangiye. Yarangiye koporo? Yes sir. Reka urebe ko byuzuye, usome ibyanditse twumve. Afande, babisoje byose. Babisoje? Yes sir. Iyi nzu wabonye wanditse bite? Bemeye kuyitanga nta gahato karimo, bayigurisha amafaranga miliyoni 5, ko bamaze no kuzakira. Umuhungu mukuru yamaze gusinya, hasigaye umusaza n'umuto. Nibo basigaye gusinya. Sinya aha ngaha, izina ryawe. Gira vuba, sinya aha ngaha. Ntabwo mbyemera.